Ariko Ubu mise ndakara. Urarakakaye papa. Uri kumva? Nyamara Mise ndakara sha, utazaza no kunyinisha. Nta soni wowe, reka nkubwire, sungerere mu rugo. Ariko papa. Ubwo ndakwirukanye, birangiye, sungerere mu rugo. Papa. Oya, wisagurira ndakwiyamye, cyangwa nza gusanga aho ngaho ngutimbagurusha. Ntabwo nyiri se, ugende ushake so hanze. Wamarira bwarina. Oya, nutabona ariya mafaranga wihamireyo. Papa, papa, ariko so bakunda bawe papa, ariko ndera papa yaranyihakanye pe. Ubuzima bwo Mana yanjye ndabaye, nta nubwo nakwitunga nanjye ndekebwa. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Buriya nuko utabizi, nuko abantu tunyuze aho tukihagarara ngo nuko turi abahungu. Buriya nise numva, nise mbona ifoto turi mu buriri, ifoto nise nkibona abahungu ariko nise mbona ifoto turi mu buriri, ariko ntabwo nabonye twambaye ubusa. Nabonaga turi mu buriri gusa, ibindi babizamo nyuma. Umva ukuntu we kapashe. Amaboko afashe bibiri yazafata na miliyoni, twazabipanga. Buriya mu rugo mfite n'udupanya, ubu n'ubupanya. Urandebera ibihungu by'iyi minsi ukuntu byasaze. Ah sisita, simushyira amakenga, yazana tuyagabane, ndabizi neza urayafite. Ndayafite, turayagabana. Ahubwo wowe oya sha, ahubwo si ureba se ubundi wowe sinanakwemera sha, imico birabonetse kabisa. Ariko se reka nkubwire sisita, waretse tugakorana ubundi? Ntacyo bitwaye. Ibihungu tukajya tubigenza gutya tukabitwara. Gusa ibyo ngibyo byatunanira. Ahubwo si bakwitanye? Nitwa Anje. Anje, ufite izina ryiza, niyo mpamvu ahubwo baza baguhururiye sha, nkamenye Bisa impamvu. nk'aho biba. Sha, abahungu warabashajije. Ntabwo ari cyane. Karanga cya gihungu cya cyavugiza induru cyataragatse cyaritse, ni kuri uteye. Umva, akazi ngenda akamenyereye. Urakamenyera umaze itari kamubwire rero, yewe tugiye kuzadukorana. Gukorana gusa. Sawa, ahubwo wowe akazi keza, wowe ejo nzakugeraho. N'imiti ntibayifata. Purchase your tracks today. Mana yanjye, ngo ukuntu nataha mu rugo papa nkamubwira ngo iki? Abakobwa we, abakobwa, mana yanjye, uzi ko kiganye amafaranga yanjye ngo ndagisambanyije, ngiye gukandamiye koko. Semani kuri kurira salama he? Salama mwana. Bigenze gute? Sa mwana, ibintu bavanga, ibyago bikwira abagabo, ibyanjye ibyo birangwiriye pe. Ubwo se ibyago bitangiye kukumira utaraba umugabo? Byabyibara mwana, ibimbayeho ntabwo munwa mwana. Bigenza gute se? Mbwira nkugire inama. Byihorera mwana, byihorera pe. Bigenze gute nyine? Ariko reka bikubwire, hari igihe wafashe mwana. Hari bimwe nkugire inama. Dore nani papa yarampa amafaranga 2000 ngo njye kugura isukari, noneho birangije ngeze haruguru mwana igikobwa ejo ati igikobwa wagiteda ngo ngiye buriya ntabwo ibintu bya bwamba bwamba nkoraho. Sinzi satani yaranteye, noneho birangije umukobwa arambwira ngo ntabwo yampa urukundo ngo namuhe amafaranga. Ndavuga ati uragiye igikorwa kinyemeze kanyemera, ndamukubita inoti ya 2000. Urangije ahita haza umuhungu ako kanya ngo ndanyine njyewe ngo mufashe ku ngufu, ngo nta masambanyi, kandi njyewe pe nta nubwo keguka rwose pe. Wasanga uwo mukobwa unamubeshya, wasanga wayataye cyane. Uya mwana. Oya, wayataye. Amafaranga yacu ahubwo niba afite wagurisha. Mbese wayamuhaye? Cyayatwaye mwana. Ngo nyakugurize. Nyine Ngihora wanguriza. Ibintu byakaze muri iyi minsi mani, ihangane nyine ugende ukubitwa inkoni. Ngo iki? Ihangane ugende ukubitwa inkoni. Ariko mwana we, uze papa namubwira ngo iki? Ariko mwana we, abakobwa nabo, mwana we, papa yarangije. None arigenje, papa yarangije pe, ntabwo natangiye. Mugabo. Papa yarangije we. We mwana, kuri murareba. Nabyihoreye karashi, byihoreye bimbayeho. Bagenze gute se none? Na wowe wagize amahirwe bagukura amenyo byonyine. Amenyo se burya narakutse ko nagize amahirwe yo mu mugore wanjye akayakura, wowe uzayakurwa nanjye. Niba nawe ca byabona na papa yarakakata pe, nayihuza rwose. Akwice. Uzi ibintu bimbayeho mwana karashi? Uzi ndabikubwira ngo mare iki nawe kuri imbwa nkanjye aha ngaha. Niwe bakise mwana. Umenye mwana ukuntu byanjye byagenze, papa yewe nk'ubwamaye 2000 ngo njye kugura isukari n'uturindazi, biba birangije mwana igikobwa ndayagiha, kirangije kiranyitaga ngo ntagisambanyije, ngo nakoze ibwonko bwombo, nuko byagenze pe. Ubwo wasanga nyine ntacyo nagufasha. Umva mwana. Ubwo wasanga nyine. Basi fasha, basi ungurize ibyo 2000 pe, sibyo? 2000 nta mafaranga nifitiye. Ariko nyumvira pe, njye ndabizi amafaranga yarafite, ariko urayanyima wayampaye koko. Uzabaga wita. Umva, ndayafite ko nta kintu nakumarira. Ariko- Ngiye kubwira papa wawe aze mwivugane. Umva se mwana, papa yanyica. Akwice. Ariko mwana we. None papa yaranyeje we. Papa yarambanyire ibisiga we. Ibakobwa abakobwa ntibabibona. Papa yaranyeje we. Yewe. Ariko se shaka numva ndamukiye nk'umwaka ushaka. Yo, muraho. Yo. Biracamo se? Ntabwo bicamo, ntabwo ari byiza cyane. Muhe na cya gihugu cyawe bica mu kwaha. Yabaye iki? Yo! Arimo ararira hano hepfo, arimo araharirira. Ariko sanze umukubise ukabuja kunyivugisha uko nahita nkuhitana. Ariko menya yaraye nabonye n'urume rwamurenze. Hakusa umwana wanjye ko namwereje kare koko byagenze gute koko? Arimo ararira. Ntabwo yakubwiye ikibazo afite. Ntacyo yambwiye pe. Kandi urabizi ko arimo ararira. Mvira ahangaha agenda. Dore ko mbamenyereye ko mwamuza kuntera umwaka gusa. Wasanga nawe ubifiteho uruhare. Reka nze nitegure nze sha. Reka nze nitegure nze. Reka nze. Nasoni sha. Bajye bankubitira umwana. Reka nze nyaruke. Papa yarangije nk'ukumenya. Papa yarangije we. Niko sha. Wabaye iki? Nasoni. Uzi ko umuganda uje mu rugo ukambwira ngo bakwishe umuganda wose w'abantu. Papa ni nk'abanyishe rwose, ni nk'abanyishe. Bakumennye impyiko. Bakumennye impyiko. Ntabwo bamenye impyiko. Bakukwemenya ababyeyi. Oya we. Ubwo wasanga baguturikije nyabagabo. Niyo bayinywamo bikagira inzira se. Niyo bayinywamo. Ariko mana yanjye si uwagetize umwana wanjye bazici. None bigenze bite? Papa njye mbabarira me. Bigenze bite? Reka nkwereke rero. Zana ya mafaranga mpamagara umumotari akujyane niba bakuvuna. Amafaranga nawe uracyayavuga kandi ubu ngubu ugiye. Bigenze bite se kandi wowe utasobanurira? Njyewe nkubwira kuri papa. Ariko wa mwana ugiye kuzatuma niyahura wowe. Bigenze bite? Njyewe niyo mpamvu nanga abakobwa ni babi. Papa abakobwa ni babi. Abakobwa ni bagufashaga kumenya nyababyeyi. Ari amannyo yiwe sha. Niba wa undi twarebaga cyane mu gitondo. Oya ntabwo ari we. Ninde? N'uwundi. Ariko mana no bigenze agwaye yashize cyangwa yazikuye. Arangambye sha. Arambye kiyoka cyane ubuza. Ngo namusambanyije pe kandi abizi nawe. Yesu Kristo mbivuga. Wafashe umukobwa abandi kugufu baragufunze rero karabaye. Yoho. Noneho birangire cyo gahambirwe. Y'amafaranga. Umva reka nkubwire. Uvuga ibintu se numva ijambo ngo nayataye. Ntacyo unazivuga gute? Byagenze bite nyine? Ubwo ukuntu byagenze mbwira. Icyo gikobwa niba ari politike bakoze none muhungu. Yego. Baje bahita bambegera ngo amafaranga ngo umukobwa ngo namusambanyije ngo namuriye kandi ntawe nariye. Ako se sha kuko avuye mu rugo mbona wagira ngo ugiye kurya umuntu wamuriye. Oya. Ibaze wamuriye. Ntabwo uramuriye. Uwo mukobwa namwatse urukundo. Yego. Arambwira ngo urukundo rw'iki gihe ngo ni amafaranga. Ngo ni amafaranga. Ndangije ndayamuha. Umuha bibiri. Bya bibiri. Waba ikigoryi waba igicucu. Fata ibyawe sha. Utazandatisha iyi radiyo wanguriye. Ubu mise ndakara. Urarakagaye papa. Mise ndakara sha. Utazaza no kunyinisha. Nasoni wowe reka nkubwire. Sungerere mu rugo. Ariko papa ndakwirukanye birangiye sungerere mu rugo. Oya wisagurira. Papa. Yesu. Papa. Ndakwiyamye cyangwa ndagusanga aho ngaho utimbagurusha. Ntabwo nyiri se ugende ushake so hasi. Wabarira bwari. Oya nutabona ariya mafaranga wihamireyo. Papa. Ariko bazoba ko ndabaye we. Papa. Ariko ndera papa yaranyaganye pe. Ubuzima bwo mana yanjye ndabaye. Nta nubwo nakwitunga nanjye ndekebwa. Yesu. Oya. Reka njye kureba uriya mukobwa niba ashaka banyice. Hari amafaranga ya papayi. Ayo mafaranga niyo ntayashaka njye noneho. Ayo mafaranga njye ntayashaka rwose. Nyamara ndi kwihuta ariko ngiye ngo ntari. Nawe tumufata umuzunguka. Ndasanguza urahita uguruka none. Wowe ningenda nahita umubwira. Ibyo biri bizahita bigabanya. Ngo ndayakira sha ariko. Ariko wowe ukimara kugenda leta abanza ahagarike ntari. Kwa G. Agishene. Ariko umuntu amafaranga y'umunyana reka nkubwire. Wowe uritora ugatega umukobwa ugashaka kumufata ku ngufu. Ariko njye nagushe. Urandebera ibihungu by'iyi minsi ku buryo byasaze. Sesita Ntabwo nataha papa yanyije rwose najyanye isukari. Uriya mwana uri hariya niwe ujyamo. Reka aho ngaho. Ndaza hano ndahamagara. Njyewe ubwo ndahita nkomeza njya hariya. Ndabikubwira ngo mare iki nawe kuribwa nkanjyana. Nangahe wabuze se ko numva abantu bavuga gutema 100. Wewe bakise mwana. Umenya mwana ukuntu byanjye karacyo. Nari ni papa yaba amafaranga 2000. Ngo njye kugura isukari. Ngenda biza amafaranga yarafite ariko urayanyima. Wayampaye ngo uzabaga wifashe reka nigendere. Kagiye action. Yewe. Ariko se shaka numva ndamukiye nk'umwaka ushaka. Action. Nasoni bajye bankubitira umwana. Reka nze nyaruke. Soni wowe reka nkubwire. Sungerere mu rugo. Ubwo ndakwirukanye birangiye sungerere mu rugo. Oya wisagurira. Papa. Ariko se papa. Ariko Natwe abana dukunda zirimo komedi.